ngewe kaniza ariko nawe rwose ushirisa mama yarushya ndihira minervari ngo gushaka utagira n'akazi ese nimba n'akazi ngira nawe uri kubona ari ndu uzateza imbere urugo ese akazi ntabwo agiye gutya yari yahuye azeri wariki ese umukobwa ariko n'umukobwa aho ndakina n'umukobwa hasha nanjye ari yewe nakwiyaho kagira inkuru rero n'umugabo wo kwiba akose ibyo ntabwo bizi ariya yoni yari yahuye arimo n'ububwa urareka mubwira ntabwo ari ubu ntabwo ari umuvandimwe mubwira yahaze mba rwase ntabwo ari ubu ni umukobwa uramutse yewe data ngo wa muhanzi yaravuze ngo ni igisupusupu yaribeshye aha we nta mukobwa watuma niyarura agenda mubwire afite ibi uri kubyumva reba hano ako ndeba afite ibi akagira ibi aho reba yashaka akagira n'ibyaha ariko ashaka ariko ubundi ngo mubwire urabizi maze rero yewe numva yatangiye no kumva akanya se ahubwo akaniki gafate byaro turanye n'amafaranga gafate rwose naho ubundi rwose ni umukobwa ariko ikintu namaze gusinya ubwiza ukuri situri inshuti icyo navuze cyo John nawe turi inshuti nzamuhorera uriya mukobwa ngomba kumuteta kandi nkaramutwara mbikubwire noneho umukobwa utuma abantu biyahura se njye nzamutwara ako ibaze ako shyira mbanze ntamire oya ahubwo se dore wa mukobwa nguriye wamubona dore nguriya ari gutambuka singuriya nguriya rwose ibaze reba uri kumubonera wamubona nguriya dore nzagutwara icyo nubwo nta mafaranga mfite ariko ndagutwara nzakugira umugore kuri telefone uramubonye uragemba na
narumiwe buriya yego ko baranje bakobwa baragwira yego ko nanjye byaneye Jacques we Barabe muzehe. ngwino ngutume mwana wanjye zana gatebe wicare hano gira vuba mukuru wawe urwaye ari mu bitaro aya mafaranga yarebe neza mwana wanjye nayo kubafasha muri ibi bitaro noneho uzaze uzanye mukuru wawe yakize Amuzana ki? uzamuzana akize Kurwaza. Kuri wanjye ngo nzaza kize. Ko papa nawe wagira ngo kuse azi yuko ku kazi niyobora. Jewe ngende njye kurwaza. Ubundi se yabwira ubundi yo runapfa. Umugabo waje aho nta bwenge. Ubundi ubuje yarufite ku cyatari gihe wabugize. Kuwanje. Muganga tesi abana neza sha. Nisi nishimira. Cyagenda. Sha nyine tu birampamagaye ko karafera twariye hano ameze ati. Ibura witwa John. John ni karafera. Mwana we guseka ko Shakire urasha Murwayi barize Mvuga ko mu kanya narumunga bisa nkaho ari impunzi ariko gushika umuntu atari gukora cyane ko ari oya to nta kibazo gusa akomeze kwihangana kubera ko tumeze nk'abakurikiranye ni ukubera akazi ijoro ryose naguhamagaye ushobora kuba wampamagaye sinitabe kubera impamvu z'akazi iyo turi mu kazi kenshi kabisa inziramugozi kuzitaba biba bimeze nk'aho bibujijwe kandi umpamagaye ninde ndabona ari Kerere yego Kere ni byiza ni sawa nese ko numva ufite igihunga cyishimeze bite ngo habaye iki hehe se umva ndaje nihuta ndaje wigira ikibazo ndaje niruka nta bindi mfata yewe ndaje yewe Imana ishimwe keza amakuru baba wengize Imana musanga hanze nari ndi kwibaza hanze gukore byari byanjye usanze nari mfite irungu ndi kwivuga reka mpaki akira n'iki gikapu nacyo kiremereye zana mu kazi porotomanje ujye kunyereka aho umurwayi ari ngende mugeze ahari n'ubundi bari bagiye kubisezerera twari turi muri jaride yesu we byaba ari byiza
urabishoboye muri se kurwaza utarya reka ngerageze ndebe ko ngiye bishobora gerageza urebe ko bishobora none se ke ara jyewe natarya ubu ngubu mutunze gute ibyo niriho ni kwa mutunzi ntabwo arya uretse kunywa fanta yonyine dore na dore bazi naraje koko bazi n'amakuru yesu we umeze utese bo meze neza bazi keza umeze mba ni byiza gusa reka kubera yuko yego kayo makuru nari nagutatse reka mwakire bazi nani we wose umeze ute nanjye meze neza bazi nani rodi wagira ngo wari sinzi uko nabivuga ariko munyitayeho usanga umuntu kaba kwa muganga vugisha ukuri n'inzara nari mfite ngwiki ariko urakeye byumva nanjye nari nabibonye ahubwo nari nabicecetse nawe se yego nanjye ko ari njye gusa wabibonye korodi meze neza nagucasha wowe bashyiraho namwe ntabwo wajyana kuba kwa muganga urakeye ariko unzaniye icyaha Karabe karabe. waje ukajya kwifata umurwayi Sigira ngo yandembanye rega. ntakire Yako muranakoze buriya. Rwaza rero mushiki wawe. Mukecuru se koko. Urumva umeze gute? Byuka. None zarapfuye. Byuka. Byuka. Ntabwo bashaka kunywa gakoma. Hano se mwakabyara mwe ndabigenza gute? nawe kangwe n'ibitore nangere kujya kuza kumbwira kurwaza mushiki wanjye nabyo arabyanze none agafitira gusa bireke byiri se bitwaye yama uretse kurwaza mushiki wawe ndaje ngirye icyo nzike nawe nushaka kuzaza ndanagupfuka cyane nanjye ko wiruhutse aka kanya koroti ibintu mbonye ni ibi oshya wasanga ibyo nabonye aribyo nababonye wowe waba wabibonye yego ko mubana wasanga ahubwo bijya gusa njye ntabwo ndibuka wenda mbwira aho wenda wowe wabibonye yego ko mubana uriya mukobwa wamubonye ubundi gute uriya mukobwa kuko yagiye kurwaza ariko reka murwaze none se ko twamwanze namukwaze ntabwo twamwanze gute umva twaramwanze namurwaze kuko ntabwo wabishima uheraho uvuga ko wabishima none se ahubwo byakomeje kuba yaragiye kumukaza jewe njye byambabaje yego ko mwana nagombaga kumurwaza kuko uriya agiye kumurwaza kandi waramwanze ese ko numva wagira ngo uramushyigikiye yego ko mwana ndamushyigikiye kuko naramwanze ntabwo twamwanga twese no ntabwo ngenda kubyumva umva ngende kubyumva rwose uramushyigikiye ariko nawe wumvaga wamurwaza twambwiye ko jya nari umusaza inama papa wawe ubu ngubu kubera ko yari apfibonye kumukunda ahubwo umva nkubwire bazina fasha mufashe iki se ndakwinginze mfasha ndagufashe iki kugira ngo mbone John mfasha kuko uru n'urugamba tugiye kureba noneho ubu ngubu nibwo umukunze wimbwira ngangana na papa uri kumva njye John ndamukunda urumva ahubwo mfasha dukuremo keza
akiza Uravuga akira amazina. ibintu twari turi kuvuga wabyumvishe Ngo mukuremo. dukuremo keza Ninde wari umurwayi? Ibintu uvuga urabizi? uvuga urabizi Ngiye mba mubwiza. Turi batatu hano. Haramuka. Hagize ujyamo. Umukino murimo murahoze. Ndamukunda. Keza yaragutanze. Ntabwo ntabyo. Nzakora akantu mwese. Muzakora. uribeshya aho ngaho Yewe icyo yakora cyose ntabwo yankuramo. Nzakora uko nshoboye kose. Yo ni n'uwanjye. Ibyo barimo byose mana yanjye. Yo ni n'uwanjye. Ntabwo Kariza yankura. naho ubundi tese sha nyine niyo mpamvu nanjye navuze nti reka dutembere tugende tuganira ko numvaga nifuza yuko hari ikintu nakubwira. Hari ijambo numvaga riri kumvuna rwose ntakubeshya kandi ndimaranye iminsi ntabwo mfite ubwoba ko yakira. urambwira no kuri yiteguye kukumva kandi nta kibazo. gusa usanze iryo jambo ari reka nkubwire tumaranye igihe duhurira kenshi mu kazi ariko kenshi ntabwo tubona umwanya wo kuganira. tuba turi kwita ku barwayi tunyuranamo gutya. uko niko ndetse rero ntakubeshye nabitekerejeho kenshi rimwe na rimwe nkumva nabikubwira ariko nkabona uburyo bwo kubikubwira ntibufatika. ndangije ndavuga nti reka nzabigusabe duse nk'abatemberaho gatoya bitatuvunnye. gusa no gutembera biba bikenewe. byari ngombwa. nta kindi numvaga nifuza kukubwira. nari mfite ijambo riteye ritya riti ndagukunda. Njyewe wowe urankunda. wowe tese wabanje kubitekerezaho neza. ntakubeshye nabitekerejeho ntago bije nk'ikimanuka ngo bize ngo byiturasi ngo ba nabitekerejeho kandi nta soni mfite zo kubikubwira. ahubwo wowe ubyakiriye gute? ntakubeshye suzi ko tumaranye igihe kinini mu kazi rwose nakurebaga. urabizi ko abakobwa twebwe ntabwo dupfa kubwira umuhungu ngo turamukunda. narabibanye pe nkagukunda nkabibana nkabigumana mu mutima. uka uvuze nkagukunda nkabibana mu mutima nkanga kubikubwira. nawe ukankunda wacyana we. gusa warose wabyukaga nakubeshya. tese mbabarira umbwiza ukuri kwiye gukina kome kwiye kumera nk'abantu bari mu mikino kuko jewe ntago ndi gukina genda siriyasi y'ibyo ndi kuvuga. uravugisha ukuri ijambo nkubwiye waryumvise? je nakubwiye ngo ndagukunda subiramo nawe ukuntu umbwiye. nanjye ndagukunda. urankunda tese reka nkubwire reka mbanze mpamagara komanda we kuzubuzira ngo Allo. Bite Bosco. Nino sawa cyana. Umwe wa wundi. Ariko uyu guhamagaye ni Jacques. Noneho nagira ngo kuri kaga komande ujye ukunda kunkorera, sibyo? Nkorera babiri. Kandi gira vuba. Ntibirenge saa saba utabikoze. Ndaje shiri ufite uburenganzira bwo kwita shiri noneho birenge uzi n'ibindi
ikindi ndi buvuge kirenze ku cyo nkubwiye ndakikubwira tumaze kuva kwiyakira haguruka umwana wa